Hayo hayo, umuntu uzagwa hano ntibazamumbaze. Ese uri Sohokamo hano. Ese uri mubi? Sohoka. None ko ndi kubona Kutajya kureba hariya, injira hariya ujye kumera. Ariko hano mwohereza hano ni kwa se ni kwa nyina. N'ibyanjye. Ibyiwe ntabwo biri hano, nanjye yarandiye. Ahubwo nanjye ngiye kuzamufata mukambirize aho duhuriye ku mupaka yishyuye. Matera, nakubwiye ko njye nshaka matera. Ni iyawe. Nakubwiye ko nshaka matera njyewe. Rekura. Narekura ahangaha nasohoka, nashyira mwohereza he? Nanjye njye n'amezi ndampereza. Musohoke. Wewe wakwinjiye. Musohoke mugende. Genda. Musohoke, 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 sohoka. Ngaho ni hose mpora nkubona, nshuti yanjye akadasohoka. Ese byibuza n'inzozi ndaza gukanguka ngo nkubwire byose narose, ngo ese ko nkukunda, ngo mpora nkubona, nshuti yanjye akadasohoka. Yesu, ubu n'inzozi ndaza gukanguka Yewe chérie wanjye. ngo nkubwire Yewe, yewe. byose. Uwo ninde? Mwe muri bande? Ni karibu. Ninde wabahaye karibu se hano? Mfite ubwuzu. Chérie wanjye rwose ndanamukumbuye cyane. Ku gipangu harafunguye se ko mwinjiye mutanakomanze? Aha, arimo kuririmbira akaririmbo keza. Ongera undirimbire twumve se gatoya. Oya, banza umbwire wowe urinde mbere yuko umbwira ngo nkuririmbe. Ko ni gute umbaza ngo ndinde? Ni gute umbaza ngo ndinde ahubwo se urinde? Urinde wewe. Nese ko bari bavuze ko ku gipangu turiho hafunge, nta muri bwinjiremo hano, ninde wababwiye ngo binjire? Oya, ariko njyewe Ntuze ntuze igipangu gifunguye. Nese ninde wabahaye karibu? Nase igipangu gifunguye, ntabwo ugomba kwinjira. Erega igipangu ni icyacu, ntabwo mwakagombye kwinjira, ahubwo nimusohoke. Agira ndirimbo aririmbaga ari bwoko ki? Ntayo nkubwiye, ahubwo nimusohoke. Mama atabasanga hano mukabipfa. Yambwiye ko Ubu nta ari muntu hejuru. ashaka hano. Mbese undi mwe muri bande? Twamenye amakuru ko ari hano. Nyine mwe muri bande? Ahubwo wowe urinde. Uri umukozi hano uri. Wa mugani, uri umukozi wahaye hano? Ntabwo ngenda umukozi, ndi umwana we. Ahubwo Ninde? mwe muri bande? Aga agira abana bangahe? Ibyo ntabwo mbizi kandi ntabwo bikureba. Mumbwire muri bande. Turi abantu. Mama we ntabwo yakubwiye uwo ndi wese. Uwo uri wese urinde ngenda kuza. Hey, naza kuza mubwire ko ari abamushaka. Ntabwo Kwanza we ndi nta kintu bumubwire, tukubaza ahubwo ahangaha. murasohokamo hano. Musohokemo hano. Duze se ntabwo habaye iki? Ntabwo ndi bumubwire aze rero. Ntabwo Yavuze ko muzi. mbere yuko umuntu uzamushaka Ubwo ajya ubwo Uyu nta ni ubwo Kayusi. nta ubwo nataza Uyu nguyu ni oya mwihorere. Kayusi, uyu ni Kayusi. Njye ntabwo Wowe undi na utesha umutwe mama. Eko uyu nguyu uri kumubwira nkande. Uyu ni wa Nimba mugabo se atubwiye ko bambwiye. ari umwana we? Umva None mugabo, sohokamo hano. Uyu nguyu ego uyu ni Niba ushaka umwana. amahoro sohokamo hano. Oya, ceceka ahubwo ubwira mama we ko tumushaka. Kumbe Aduhe nawe biriya utesha bintu umutwe byacu mama. aduhe n'uriya mwana. Nibwo bwa mbere Yewe, mubonye icyizere ariko Ariko yagaragaye. wagira ngo umukozi we ariko n'ubundi. Umukozi se ndakubwiye ko ndi umukozi. Garukamo hano utajyamo hariya. Uyu mwana ko mbona yenda kunkubita. Mukubita se ikintu mwajyamo hariya gukoramo iki? Kuko urabona wabahaye muri urabona ufite Karibu imbaraga se zo iki? kundwanya. Zo kukurwanya so winjiyemo hano hantu. Arizana. Etu, ndanamubonye ngo uriya araje. Ariko hano Mama, abasi baba. No dawe na wa mutinganya ajya kumbwira. Karabaye. Mugeze hano gukora iki? Umutinganyi. None ibyo byabatinganyi bizanye. Unshinge. Ndakwiyamye. Unshinge. Ndakwiyamye dusanze iwacu we. Ige. Mama, uyu ni wa mugabo. Eh, atabizi yende umugabo. Mwese ubundi nakwinjizamo hano. Kayo. Utamenya n'amabase y'abandi wowe. Kayo. Yende umugabo erega. Nta na disipurine bagira. Wese urayifite. Barinjira. Utaduhaye niba ahubwo ngo uduhe n'agacyayi. Ni ababaje. Karibu. Karibu se ndabinjira. Muntege amatwi mbabazi. Niyo naba. Buretse gato. Reka nkubaze yige we na Kayusi. Hano muhaje ari ndo habazanye. Ubu nzabahunga Mva kugera nkubwire, ryari? mva nkubwire. Nzabahunga kugera Mva ryari? nkubwire. Eh. Twaje turangisha dushaka Murangisha. kumenya ngo ahantu usigaye uba. Hanyuma bibafasha iki ko aho Kari ngeze ahaba se ni wowe uhaba. Murantera aho ngiye mukantera. Kana kabaye gate. Ntega Habaye amatwi. gute se ahubwo ngabo? Niwe ndi kuvugana nawe. Niwe ndi kuvugana na mama wawe. Uretse gake. Ibyo ntabwo uretse gake, bindeba. Uretse gake. Ige ntega amatwi. Ubundi uyu mwana Nakubajije ngo wari waramushyize he? iby'umwana ibyo ntabwo bikureba. Niwe bita Ugira abana bangahe? Niwe bita Abo n'abafite bose ntabwo bikureba. Yewe Wowe mwana amaso witwa manini uza wowe Bambaza ziriya ujye ureba. Ubundi se wari waragiye. Ni wa mwana wambwiye yavuga Ese kwa se. birakureba. Mama Mbese kare wamwihora kose uno mugabo utamuzanye. si wambwiye ibintu bye ashaka yasohokamo hano. Ubu ni Gakuba Bonnet. Kakwase. Ceceka bone. Yego, yarakumbwiye, Ucecetse yarakumbwiye, ucecetse reka ucecetse njyewe. zoba yewe ni mu mpakanya Reka mbabwire. muranasa, muranasa. Ariko se wamweretse kuncura umwuka? Nababashije ngo ahangaha muhaje kandi Njye nabigusobanuriye. Wasobanuriye iki? Nakubwiye ngo njye naje, Ngo barangije. twaje dushakisha, turangije ahantu hose. Hanyuma ngo Ahantu hari usigaye ideni utuye. mbarimo, hari ideni mbarimo. Ese kwamya n'icyaha? Ariko mwa bantu mwe, mwampaye amahoro, bavugira mu gipangu mwampaye cyawe amahoro wishimye. Mukareka kuguma kungenda no kundesha. Makaribu, ngenda shaka kujya kwirira mu shusho. Oya, subirayo. Uri bwinjire mu Subira inyuma, bana. subira inyuma. Ngenda ndinjiramo da. Kayu, Winjira, mbabarira. Kayu, ugarutse kongera Oya, kunteza intambara. ntabwo ari uguteza intambara. Sohoka rero. Kandi Urabizi ushaka ko nawe undi mideni. Sohoka. Ideni se ryiki? Yego, uyu mwana ndetse n'uwanjye. Ese niba ari uwawe, kandi wamubyaye, niwe wamubyaye. Sinamuteye inda none. Niba warayimuteye se ko yamubyaye, wigeze? Reka mvugane nawe ugenjeje gake. Kayu, kuba warabyaye umwana ntibivuga ko untesha umutwe igihe cyose. Ndetse niba wanteye inda cyangwa nijya guteye inda. None ko utamufashe ngo umugomane igihe cyose namureze? Undi ko yari waramwihakanye, Iyo ko mumasa nabyumvise. sinamugusabye ukamunyima. Bwa mbere warabanje kumwihakana, uza kumwemera, urongera uragenda. Nawe twaguha rero, vana ugende. Cyangwa ntabwo. Ngo basirangizanye na ige, umuhe imitungo ye yanazanye tubana. Hanyuma mu mitungo umuzanye kugira ngo afate ni iyihe? Yega Y'imwereke. nanjye ntabwo ampa amahoro. Yimwereke. Ahora anzenguruka, ahora Yimwereke anisha nye. umutwe. Wazanye iyihe? N'amatarasi wayitwaye. Ngaho tujye mu nzu tuyirebe. Wahazanye iki? Wahazanye Hari iki? inzu Hari wishyira intebe, hano. hari Nakubwiye ngo televiziyo, njya ku iki? N'iriya matora ni iyanjye. Iki? Matora, iriya matora wajyanye. Ariko wamuretse bone bone, mbabara, reka mvugane na Kayu n'ibintu. Si ibi ni ibikeka ku mutwe w'uriya mwana. Iga, sohoka. Kureba wowe sijya n'ibice. Sohoka. Kandi Sohoka. uri umukobwa. Sohoka, Kayu. Sohokamo hano. Ko bano bantu. Nimusohoke. Muranyira. Sohokamo hano, sohokamo hano, ntabwo twakuruhiye. Kayu, ntugahora unza kunteza ibibazo. Nta muntu Jya umbabarira. wabaye karibu, sohokamo hano. Iga se wamuzanye hano si wowe? Niwe wanshishubikanye, namubwiye nampereza ibyanje. None se Cyangwa si ngende none muri se ribu. ngewe nari kubigenza ute? Wari bubigenze ute? Nguhe imbabazi, ntabwo wari ufite ishu imwe yonyine None se mu wowe gikarito? Hari ikindi kintu None se wazanye? we akagabo wazanye kansimbuye Karamaze. kakuzaniye iki? Karamaze. Nambe nanjye nazanye Noneho rero kuki utagiye Nibe nawe. kunteza? Abo se bamenya amakuru y'uko uriya mugabo Kuki utagiye? Ige, sindwane nawe. Asigaye Tora Ige. asigaye acuruza injugu. Ndamaze. Injugu? Ndamaze. Yaba se ari imyenda? Ndamaze. Ndamaze. Muri n'abagome. Naho wowe ucuruza? Waramwirukanye, nta kintu na kimwe None ugeze se umumariye. wowe kutangiye kunteza abantu ngo matora n'ibiki? Wa, wasanze ndyama hasi. Oya, ariko urabizi ko nanjye nabigizemo Hari ikintu uruhare. wazanye wowe? Kugira ngo ube Bashaka basohoka. Umva ngubwire yige, Sohokemo hano. uyu nguyu mukurikirane. Yiga, Njye tujye ntaje mu nzu, tujye kuntesha kubifata. umutwe, urumva? Uyu nguyu yarabigurishije ni n'imbobo, urumva? Ngo Yarabigurishije ni kubesha, imbobo. ahubwo birimo mu nzu. We. Yarabigurishije. Kugira ngo- Yarabitwaye. Umva, no kugira ngo akundishe yuko nabigurishije. Umukurikirane. Kubyanjye. Ahubwo ntaze kukubyanjye. Ahubwo- No, no. Kubyanjye, no. No. Nta karibu twabahaye. Nta karibu, ntushobora kunyinjira mu Ariko kubesha birimo hariya mu nzu. Arabeshya. Igaragushuka, ntabyo yigeze. Urabona uyu Ngaho- nguyu ari umwana ku buryo yaba ari kumbeshya. Ngaho mubaze, Kubeshya. ngaho mubaze, mubaze aho Umusarane. wabigurishije. None Umusarane. niba ndi kukubeshya. Urumva arashaka kumfatiraho Umva. fure ngo biawe mwatake. Ku byanjye no. Kandi Narabikubwiye. ugiye gutuma intambara zivuka. Zivuke. Ndinjira mu nzu. Zivuke. Winjira mu nzu se gukora? Winjira gukora iki? Hari iyo wishyura. Watanze ibintu by'abandi. Ibihe? Ibiri Kayo. ufite. Mpereza. Kayo, Mpereza Kayo, ibyanjye hano. Kayo. Ibyo bari kuvuga, atanga Kayo. iby'abandi. Gira vuba. Mbabarira Kayo, nabayeho ntuje. Uyu munsi ngiye kurwana. Ndaguhunga igihe Sinyarwana. cyose. Uyu munsi ngiye kurwana, murambona. Ibintu byawe birimo hariya. Ibi inzu binyereke. Ngwino tugende. Ariko arinjira hano ni kwa Ntabwo uri bwinjire. Inzu binyereke. Sohokamo hano, sohokamo hano, ntabwo ino Kayo, nzu ntabwo yishyura. winjira hano. Inzu binyereke, gira vuba. Sohoka hano. Reka mwafatanye mama tudahari. Inzira. Ntabwo Yinjira ajya he? Abinyereke. abikwereke se, kandi bakubwiye ko yabigurishije. Sohoka. Ariko ubundi Sohoka. ariko ubundi bite byawe? Eee. Ntabwo urenga Uyu munsi hano. ndarwana cyo Dore ndi. igihe wampereye Kayu, dore igihe wampereye, ndarambiwe. Umaze Urabima ntubima, injira ubinyereke, ubisore ubitereke hano. Kano kantu. Ige, ibintu byafite ahantu yabijyanye, ntabwo yabizanye. Birimo hano mu nzu. Abatagiye kabiri iwawe. Ntabihari, ntabihari. Sohoka. Birimo hano. Sohoka. He? Birimo hano. Injira ubinyereke. Tugende. Nasohoka. Sohokamo. Sohoka, sohoka Kayu, sohoka. Genda ubinyereke. Ariko agihe? Ndabikwerekaga. Ntabyo. Injira ubinyereke. Ntabyo. Ndabikwereka. Oya, ntabyo. Kandi Kayu, Ntabyo. urabinyereka ntubinyereke? Twese kujya untererana twaje tukajya mu kubireba se. Mwinjira. Yewe. Mwese wowe urakomeza uhagarare nk'igishitsi. Arahagarara, mwinjiza mu nzu hano, uraza hariho. Ese ntarimo imitungo? Uhora imitungo yanjye ariko. Injira, injira unyereke ibyo unyereka. Umutwe. Sohokamo hano. Ige, None ige. tujyane. Narabahunze bishoboka. Nyine tujyane. None mudusanze Wese nyuma. Narabahunze bishoboka. Injira. Izi ntambara zose Nyine tugenda. Ese kuri kubera kuko Injira wowe. Urabona batanyiteguye ariko bano bantu. Inzu mbayemo sinyibamo igihe kubera induru yanyu muntera buri munsi. Yakuririye ibintu none atangiye kuza kunsahura nk'uko yasahuye ibya mbere tumenyana. Wize imitungo yandiye none aragarutse kongera kuvuga ngo ibyawe biri hano ntabihari. Njyewe naramubwiye ngo ejo twagiye mu buyobozi, ndamubwira ngo agomba kumpereza ibyo, yarambwira ngo Nabishakira hano, irashaka kongera kunyiba nk'uko yanyibye bwa mbere. Nese igereka ngwire kaka gabo wabonye kakabiri. Ntago twagafatanya imyenda yari imyenda yanjye yari wangu. Are siko kari kayifite. Ibindi byose birimo hano rero. Jya gushaka wabishyize. Urabima ntubima. Nabikuhe, musohoke. Uyu munsi, Muvire mu rugo. uyu munsi. Mugende, mugende yige ahangaha, musohoka mujyane iwabo. Hano ntabwo Ugenda ari unyereka ibyo unyereka. Ntabwo ari iwanyu. Sohoka, sohoka we. Ndekura, ndekura kayi. Erekana ibyo unyereka. Ariko se uri umupfumu ko undi ko? Nyereka ibyo unyereka, nibyo nshaka. Ubisontereka aha. Uri kujya he? Uri kujya he? Ijya. Ariko ubundi wowe uramusunika umujyana he? Hano ni kwa mujyana. Nanyereka ibyo unyereka. Musohore mujye kubishakira. Ariko wowe kutinjira. Hari ibyo hazanye wowe, hari We ibyo ntabwo uri hazanye. mukeba. Mukeba se? Sohoka. Mukeba ibyo biranga. Reba ibyo se byo birandeba. Nawe uri mukeba nyine, ngo iyo tugiye kwinjira. Nababwiye ngo Ntabwo nakuretse njyewe. None se wowe ntabwo Ndashaka imari zanjye, mereza aha. Zirimo hano. Cyane cyo kuyobera hano. Uranyumva? Aha nta byawe Uyu bibaye. muntu ibyo yankoreye birenze ukwemera. None amaze kukuri None ibintu, aje aragarutse. kugaruka kuza kuntwara n'utwo mfite. Nta twubona, ibyo watwaye warabitwaye. Byararangiye. Ntabwo wagaruka kongera Ntabwo kunyiba ngo wagaruka. bishoboke. Umva ari Nawe urinjira. Ariko are ni hehe Nawe umwe? winjire. Urama ibyanjye ntubima. Ariko Ugende ubifashe, ntabyo mbona hano. ntabwo biri hano. Ugende ubifashe. Uramwinjiza hehe? Ntagenda amezi amezi. Subirayo, mugende, musohoke. Bano bantu. Musohokere. Ariko se muri mu bice ubu? Okay, genda, birimo, bifate, bifate, birimo, birimo, bizane. Genda ubinyereke niho ubizi, genda ubizi. Sohoka we. Genda ubizane. Nawe jya. Wenda n'abakubita. Musohoke, musohoke. Akira ibyawe utavuga ko ari nabyo ugiye gufata. Neza hano. Akira, akira. Musohoke. Ntundi ko wagize Musohoke. usohotse. Ibyo ndabaranga. Urabima ntubima. Ndabaranga. Winjiramo ubifate. Arinjira kwande? Winjira se kwa? Najya Yewe, iwanyu. winjira he? Urayishyura. Hano urahazi? Nawe winjiramo Muje ubifate. muyobozi, hano ni hari ikintu mwahashyize? Wagira ngo hari Bahunga buri ibikorwa munsi, buri zanyu. munsi, buri munsi. Injiramo ubifate. Nimusohoke. Umva aho mwahereye ibi Musohoke. byose bizarangira. Nawe winjiremo ubifate. Musohoke. Kuri kwicara, uri kwicara ibiki? Haguruka, haguruka, wowe wagekeraho. Sohokamo hano, ntaho uri. Eh, nawe winjire ubifate. Ariko arinjira he? Jewe urimo kunyosha kugira ngo Musohoke. ukundereserera n'abantu. Musohoke. Nayo ngatanga abantu binjiye bafite, nayo ngatanga. Musohoke, abantu mugende. iyo mbimenye. Musohoke, mugende, musohoke. Urashaka kurira ngo ucemo hano se? None uko ndi kubona. Kutajya kureba hariya, injira hariya ujye kumera. Ariko hano mwohereza hano ni kwa se, ni kwa nyina? N'ibyanjye. Ibyiwe ntabwo biri hano, nanjye yarandiye. Ahubwo nanjye ngiye kuzamufata mukambirize aho duhuriye ku mupaka nyishyuye. Ahubwo nawe ujye umubwira. Mbese uri kunyishyuza iki? Inde wowe? Wowe mbonye wowe. Ibyo wareba byose se N'ibyo nuko wabishyura ntiwabibona. Njye rero naraguhariye nk'imbobo. Ahaha. Kumera n'imbobo. Ubwo nuko wankuyemo ibintu byanjye byose. Ibihe ibihugira ibihe se? Wampaye iriya matora basi tukayihunonga. Matora se ko Matera? ari iyawe? Nakubwiye ko njye nshaka matera. Ni iyawe. Nakubwiye ko nshaka matera njyewe. Rekura. Narekura ahangaha, nasohoke. Uri kujya he? Kubundi jya hariya. Ariko arajya hehe? Nawe. Kuko ubundi iki kigo ngo nige kiramwohereza he? Najye n'amezi ndampereza. Mugenda. Musohoke. We wakwinjiye. Musohoke, mugende, musohoke, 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 sohoka Kayi. Ngo umwana ngo Kayi, niba ushaka ngo umwana na nyina ngo bakambye. Sohoka, sohoka. Kwamaze ibyo aho mwahereye. Nimusohoke, mugende. Nta bintu mwaza mutubwira. Musohoke. Ese ko nakubwiye ngo rekura aho ngaho, ko ari ibyacu, ibi ni ibyanyu? Rekura aho ngaho, rekura. Genda mpereza ibyo umpereza. Rekura. Ariko Kayo, wasubiyeyo? Mpereza ibyo umpereza. Kayo, subira inyuma. Kayo, subira inyuma. Murazana ibyo bintu byacu. Subira inyuma, nta bintu byawe biri hano. Subira inyuma. Murabimpa ye. Subira inyuma. Natabimpa ndamujyana. Mujyane. Ubundi nyine njya kumufungisha bigire nzira ngiye. Rekura, rekura, rekura. Ntabwo mva. Ntabwo uhava. Mubanze. Mureke, mureke ahagarare. Arahava, arahava aha ngaha. Mama murekuze nawe ngaho nawe. Mwamujyane se ubundi mwamurekeye aho ngaho mukamyoza ibyaha. Umva bone murekure. Nasohoke mama kanakamenyero. Mureke nyine. Nasohoke mama. Ntabwo arenga Oya. hano. Murekure. Wapi? Ntabwo arenga hano. Murabe ibintu byacu. Ibintu byawe ibi. Gusa uri kujyayo ubundi wanjye. Aho nawe ndamahari. Ndakumena wowe. Kase we wakwishyura. Nurashaka kuryishe. Sohoka Ntabwo wowe byamufata. nazi. Nshyize. None uraza kunyikara. Nanjye narushe. Sohoka we. Mumpereze ibyanjye. Sohoka. Mumpereze ibyanjye. Hari ibyo wampaye wowe. Hari ibyo wampaye. Uyu Ibibazo wabihaye. Nazanye n'inyandiko cyangwa se n'ifoto. Nta soni. Niba iki se yampaye. Siko mwigize nabi. Narihanganye bishoboka. Ubwo muzarya mugeze ryari mwebwe? Njyewe njya. Iby'ubuntu byawe. Njyewe njya. None. Mfite ibyanjye nje kwishyuza. Hari icyo wampaye? Hari icyo wamuhaye. Ku buryo uza kuntera Uyu? izindi urahomba. Uyu? Uyu nguyu hari icyo jyewe yampaye. Bibazo. Ibyo Aho yaguhaye mwabihaniriye. mubimpereze rero. Nimusubire aho mwabihaniriye ntabwo ari hano. Ujya kubimuha si hano yari ari. Twari tunabizi kujya Musubireyo. kumva yewe. Soni. Ahubwo muve hano musohoke mugende. Kaveho uruhu. Wese wavuyeho. Namenye. Ariko yibe Kumenya. ko utangiye kugira. Ngaho nkubita. Nkubita. Iki se? Nkubita. Iki se? Nkubita. Yige. Yige. Kankubwire, ikintu ndi kukubahira ni kimwe. Ni igiki? Ni igiki? Hanyuma hano haje urahakodesha. Sinabahunze igihe cyose. Aho ngeze sindi uri kubera mwebwe na Kayusi. Mwambwebwe. Aho mwamwebwe. Mwimutse ubwo twarambye ko ari bano bagutesha. Induru ugize ingegera. Ingegera ni mwebwe. Ingegera ni wakakube. Ye, ubu nahita nkwereka. Iki se? Nakubwiye ngo nakubahiye uwo mwana uhetse. Mushyire hasi. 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 Mama, mushyire hasi. uretse ubwonko bwawe ntabwo ujya. Nkwereka. N'umusaza atinya nyina we. Mbonera nta n'isi. Aka kana nako. Mumpereze ibyo ndi hano vuba. Barambyaye. Ubundi Umva. kana. Ariko mama nshaka ko tuzaca agasuzuguro hano abantu bahaza wagira ngo ni imbwa ziro. Wajya uca. Imbwa ziro se ni wowe wawe hano we. Attention wowe ufite umusatsi kandi uri umuntu w'umugabo. Ibyo birakureba wowe. Ibyo birakureba. Ibyo ntabwo bikureba wowe wakana. Ariko iby'abandi ni wazanye hano ni iyihe? Ufite n'umwana wawe. Umwana wanyu se hari uw'ingu yabyaye. Ni wamubyaye. Iyo uvuze utamufashe ngo umukomeze. Utamufashe. Bare warabanje kumwihaka. Ubonye akuze none ngo umwana ukuze ntabura se we. Ntawubonye. Nta n'uwo wabona rwose. Ugiye kuzajya ufata abana bose babyara mu gasozi. Si umuntu w'umubyeyi se, si umubyeyi. Ese uri kuneza abana bigenda bite? Ariko bone reka nkubwire. Aba bantu ni iteshamutwe. Nese si ibyo umuntu aba ari kukubwira wowe n'ubu. Nibasohoke rero. Nibasohoke. Mwameshe ibyo nihagenda. Aha ni imbwa zitahawe. Aha ni ahakangahe nimutse mbahunga. Naje mbaririza ahantu hose hano usigaye hanyuma hari ideni nkurimo. Uyu nguyu uko arimo kuraragiza niko nanjye ndaragisha. Wakagombye kumukurikirana ntakakubeshye ngo araza hano. Ako si ubundi Kayo uri mubi. Ese uri mubi? Sohoka. Imana irihanga. Kuko wahuye n'ikirara kirakubeshya kirambeshya. Ndabona warazanye akavubi k'akana. Si ibyo birakureba. Kaza kagufasha imiserero. Ubushize mwaje nk'imbwa zasaze muraza murya ibiryo byanjye nega amatwi birangije mumaze kubirya muraza umuntu uvugira ibiryo ugarutse kongera kukwegura amasafuriya uragarutse Kayo umuntu uzaba hano ntibazamumbaza uzamwica urumva babimenyereza abantu wagira ngo ni imburamukoro hano ndabimenyereza se nijye wubatse mama warambwiye ngo ntazajye umuntu ugaruka hano none se baje mpari kwa muganga imesera ahubwo basa mwisoreza baba bateshe umuntu umwanya wiwe. Ndakubwiye ngo ibi nibyo mbamo aho nimuke simamara kabiri nayo ikintu kizabangiza ni Imana yo mu ijuru yo biteza hino. Nijye ubiteza ntabwo ari ijye ubiteza wa mwana ujye umbabarira ubusa ntibaje uhari harabamamagara ngajya gukora ibyo ari gukora turangize rimwe mama tugende nanjye kugira ngo witeze.